Imana ishimwe ko iduciriye inzira ngo twongere duhure tuganire ku ijambo ry'Imana. Munyemerere tubanze dusenge. Mana yacu, uri Imana yacu idukunda, uri umubyeyi wacu mwiza. Naho isi yaduhinduka, we ntujya uduhinduka. Naho ibihe byaba bibi, uhora utubereye mwiza. Niyo twatanye, utugarurisha ineza yawe. Uri umubyeyi wacu dukunda, wadukunze urukundo ruhebuje, ubitwereka umunsi watangaga Yesu ngo adupfire ku musaraba. Uduhindura abana bawe, uratwiyegereza, udukura mu mwijima, utuzana mu mucyo, udukura mu bwihebe, uduha ibyiringiro. Haleluya, ushimwe Yesu. Tugiye kwiga ijambo ryawe rero, utangirane natwe, uze gusozanya natwe. Buri wese tubanye muri uyu mwanya umushyigikire kugira ngo arusheho gufashwa no gushyigikirwa n'iri jambo. Urakoze kudukunda kandi utwitayeho, byose ni mu izina rya Yesu, amen. Mwana data wakoze kudukurikira, Yesu aguha umugisha cyane. Turakwakiriye, ngwino twige ijambo ry'Imana. Hanyuma rero, reka ntangire nkubwira impamvu ari ngombwa ko umukristo wese muzima akwiriye kwiga ijambo ry'Imana, akabyitoza, akabishishikarira, akabishimikira. Impamvu ni iyihe? Ijambo ry'Imana ni ryo funguro ridutunga. Twebwe abakijijwe tubeshwaho n'ijambo ry'Imana. Yesu yaravuze ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ngo ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Imana ishimwe cyane. Bivuze ngo ubayeho utarya wapfa, cyangwa ukarwaragurika, ukagira intege nke, igihe kikazagera tukakubura. No mu buryo bw'umwuka rero, iyo ubayeho uticara ngo urye ijambo ry'Imana, Yesu yaravuze ngo ijambo ry'Imana ni wo mutsima utera imbaraga, niryo ritujijura, niryo riduha ubwenge, niryo ridukangura, niryo ritumurikira inzira, ngo ni itabaza ritumurikira, ngo ni amata y'umwuka adafunguye, ngo abantu banywa akabakuza akabageza ku gakiza. Rero umukristo udasoma ijambo ry'Imana nawe, uko byagenda kose, iyo utarisoma ngo uryumve, ngo urihe umwanya, ngo uritege amatwi, wumve icyo Imana ikubwira, wumve icyo Imana ikubwira muri iyi baruwa nziza y'urukundo Imana yakwandikiye, birangira uhuye n'ibibazo bikomeye. Urayoba. Iyo utayobye uragwingira. Iyo utagwingiye urwara inzoka zo mu buryo bw'umwuka, ukarwaragurika pe, ukajya urya imyanda ukumva ntacyo bikubwiye, dore ko imyanda yuzuye. Hano kuri YouTube huzuyeho imyanda, hirya no hino huzuyeho imyanda. Noneho abana b'Imana bakabaho barya imyanda, nyamara Imana yarabateguriye ijambo ryiza ryo kubatunga, ryo kubakomeza, ryo kubashyigikira, ngo ribakuze ribageze ku gakiza. Rero tugiye guhaguruka twiga ijambo ry'Imana. Twiga ijambo ry'Imana tubyitayeho. Twiga ijambo ry'Imana tudatera waraza. Twiga ijambo ry'Imana twitonze, duciye bugufi. Twumve icyo ritubwira kandi dukora icyo. Turebe aho rituyobora tujyaho. Icyo rivuze dukora icyo. Turashaka kubaho turi abantu bayobowe n'ijambo ry'Imana. Uwaturemye yarazi icyo yaturemeye, aduhereje ijambo ngo rizatuyobore. Niryo tugiye kugenderamo rero. Ni karibu mwene data, wowe udukurikiye, wowe uri kunyumva muri aka kanya. Ndabizi Imana izabana natwe, ndabizi Imana izatugirira neza. Rero tugiye gutangira tusoma ijambo ry'Imana. N'ubundi uyu munsi turiga imirongo 5 ya mbere y'itangiriro. Fata Bibiliya yawe dusome twihuta. Imirongo 5 ya mbere niyo tugiye kwiga, ubundi twumve ikivuga, niturangiza dusenge Imana itugirire neza. Ibi tuzajya tubikora buri cyumweru, ntugacikwe n'ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Reka dusome. Fata Bibiliya yawe, nanjye nafashe iyanjye.
twagiye yego. Itangiriro igice cya mbere duhere ku murongo wa mbere turageza ku murongo wa 5. Haravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa. Umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo. Umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanywa, umwijima wita ijoro. Buragoroba buracya. Wari umunsi wa mbere. Niyo 50 yonyine tugiye kuganiraho. Reka nongere nyisubiremo nihuta. Itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 5. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa. Umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo. Umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanywa, umwijima iwita ijoro. Buragoroba buracya. Wari umunsi wa mbere. Imana itugirire neza. Yego, iri ni ijambo ry'Imana. Rero hano tubonye ko ikintu cya mbere muri uyu murongo wa mbere ni mu witegereza batangiye batubwira ngo mbere na mbere Imana yaremye isi n'ijuru. Imana yaremye ijuru n'isi. Urumva ntabwo babanje kutubwira ngo Imana yaturutse he. Bibiliya y'ubwayo nk'ijambo ry'Imana ritavangiye, ridahusha, ry'ukuri, ryanditswe n'abantu b'Imana, Imana ibahaye ubutumwa batwandikira, ntago ibaza ngo Imana yaturutse he. Iraza ikatubwira ngo mbere na mbere Imana yakoze ibi. Imana ntawayiremye. Imana yibeshejeho ku bwayo, ku bw'ubushobozi bwayo. Imana ntigira itangiriro. Imana ntigira iherezo. Imana yahozeho, iriho kandi izahoraho. Niyo mpamvu mu Cyongereza turavuga ngo ni pre-existent. Imana yahozeho, ntawayiremye. Imana ntawayibanjirije. Niho Imana itandukaniye natwe. Ibindi bintu byose biriho ni ibiremwa. Ndi ikiremwa, uri ikiremwa. Ibintu byose ni ibiremwa. Ariko Imana yo ntawayiremye. Imana itugirire neza. Imana ntawagize gute, ntawayiremye. Wowe uri ikiremwa, wararemwe, niyo mpamvu uzapfa. Nanjye ndi ikiremwa, nararemwe, niyo mpamvu nzapfa. Niyo mpamvu duhinduka, niyo mpamvu dusaza. Imana yo ni umuremyi, si ikiremwa. Satani ni ikiremwa, ariko Imana ni umuremyi. Isi n'ibiriho byose, abakomeye n'aboroheje, inyamaswa, ibintu, ibibora n'ibitabora, ibipfa n'ibidapfa, imisozi n'inyanja n'ibindi, byose ni ibiremwa. Imana niyo soko yabyo byose. Ntawayiremye. Imana irarema, ifite imbaraga. Yaremye isi n'ijuru. Imana itugirire neza. Ngo mbere na mbere Imana yaremye isi n'ijuru. Ibyo nibyo bintu bya mbere Imana yaremye. Ntituzi ngo yabiremye ryari, ariko yaremye isi n'ijuru mbere y'ibindi bintu byose. Noneho rero uyu murongo wa 2 ukatubwira ngo isi yari itagira ishusho, yariho ubusa. Umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Urumva noneho isi iri aho ngaho, ariko isi iri mu kavuyo, nta shusho ifite. Iriho umwijima. Umuntu yakwibaza ngo kuki isi yariho umwijima? Kuki isi yari imeze nabi?
kuko isi itari ifite ishusho. Mwibuke ino si yariho Satani, hano Satani yari yarirukanywe mu ijuru, kuko ntabwo Imana yagiye kurema isi ngo ireme ikintu kidafite ishusho. Ntabwo Imana yagiye kurema isi ngo ireme iteye gutyo nyine iri mu kavuyo, idafite ishusho, utabona uko yivuga. Ariko Satani ubwo yirukanwaga, mwibuke hano yari ku isi, hanyuma isi nyine yari iri ariko idafite ishusho. Icyakoze Satani we yari ayiriho. Ariko Imana ishimwe, n'ibidafite ishusho Imana yeje ibiha ishusho. Imana ku munsi wa mbere ngo yaraje ireba isi yari yuzuyeho umwijima. Ikintu cya mbere Imana yaremye kugira ngo isi yongere igire ishusho, Imana yaraje irabanza irema umucyo. Imana iraza irategeka ngo habeho umucyo, kubera ko isi yari yuzuyeho umwijima, ngo umucyo ubaho. Umucyo ubayeho, hanyuma Imana irategeka noneho ngo habeho gutandukana k'umucyo n'iki, n'umwijima. Noneho umucyo Imana wita amanywa, umwijima uhinduka ijoro. Ubwo Imana ibikoze ikintu cyiza, ibiremye icyo twakwita ngo ibihe. Iba itanze, iremye umucyo, iremye n'umwijima. Noneho urumva isi ibonye ishusho. Imana niyo se w'umucyo. Umucyo tubona uturuka ku Mana. Mutekereze ukuntu isi yasaga nta mucyo uhari, nta manywa ahari, hari ijoro rihoraho ryibereye hejuru y'amazi, isi itagira ishusho. Ariko Umwuka Wera ngo araza atangira kuyigendagenda hejuru. Rero burya kuza k'Umwuka Wera bisobanura ngo ubuzima bugiye gutangira. Iyo Umwuka Wera yaje, ubuzima buratangira. Isi ntiyari ifite ishusho, ariko Umwuka Wera aje, ubuzima bwari bugiye gutangira. Haleluya! Niyo umuntu ari umunyabyaha, iyo Umwuka Wera atangiye kumugeraho, buryo ubuzima buba bugiye gutangira bwo mu buryo bw'umwuka. Niyo itorero ryasubiye inyuma, iyo Umwuka Wera yaje, ubuzima buba bugiye gutangira. Umwuka Wera yaje kuri Mariya, umwana mu nda umwana Yesu barabonetse mu nda ya Mariya. Iyo Umwuka Wera yaje, ubuzima buraboneka. Haleluya! Umwuka Wera araza ngo yagendagendaga hejuru y'iyo si yari imeze gutyo, ariko icyavuyemo tuzabibona mu mirongo ikurikira. Imana ishimwe. Reka nkubwire ikintu usigarana muri iyi Bible study y'uyu munsi, muri iyi 50 tumaze kwiga. Menya ngo dufite Imana irema itaremwa. Dufite Imana yahozeho, itazapfa, itazasaza, itazarwara, itazananirwa, itazaheta mu mugongo ngo yitwaza akabando. Ni Imana ihoraho, ihora ikomeye, ihora ifite imbaraga, ihora ifite ubwenge, irakora, irarema. Si ikigirwamana, irareba, irumva. Utekereza ukuntu yaremye umucyo, ngo yaraje irategeka ngo ntihabeho, irategeka hakabaho, irategeka ngo habeho umucyo ukabaho. Imana ishimwe. Irategeka ngo habeho ikintu kikabaho. N'uyu munsi ongera wibuke ko dufite Imana itegeka ibintu bikabaho. Dufite Imana itegeka ibintu bikabaho. Haleluya! Ni Imana ishobora byose, ni Imana ishobora, nta kintu kiyinanira. Ibintu byose birashoboka imbere y'Imana. Ibidashobokera abantu ku Mana bigira gute? Birashoboka. Nujya ushyira ibyifuzo, ujye ugenda uzi ngo nshyiriye iki cyifuzo Imana ikomeye, Imana irema. Ugenda uzi ngo ni Imana yategetse isi ibaho, yategetse ijuru ribaho, yategetse umucyo ubaho. Ni Imana itegeka ibintu bikabaho, itegeka ijoro rikabaho, itegeka amanywa akabaho, itegeka ibitari bihari bikabaho. Haleluya! Ni Imana itegeka bikaba. Nujya ushyira ibyifuzo, ujye ugenda uvuga ngo mbishyire Imana itegeka, kandi yitegetse biraba. Yivuze birakomera. Ibimpiga bizapfa, ariko yo ntizapfa, irahari, niyindwanirira. Satani n'abadayimoni bafite iherezo, baratsinzwe, baraneshejwe, ariko umwami undwanirira arahari. Imana ishimwe. Imana yacu ni Imana ikomeye, ni Imana itari ikiremwa, irenze ibiriho byose. Ni Imana yaremye isi nta kihereyeho, irema ijuru nta kihereyeho. Nta muntu yagiye kubwira ngo mpagataka mpereho mbone kurema isi. Reka da, yarategetse isi ibaho. Iyo niyo Mana yacu.
abakoze imodoka bagira ibyo baheraho, abakoze kompiyuta bagira ibyo baheraho, abakoze telefone bagira ibyo baheraho, ababaje intebe bahereye ku biti Imana yiremeye, umva, abandi bose bagira ikintu bakora, bagira icyo baheraho. Imana yonyine niyo ikora ikintu ihereye ku busa ikarema ikintu kikagaragara. Niyo irema isi nta gitaka bayitije ngo ihereho, niyo irema ijuru nta bicu bayitije ngo ihereho, niyo irema umucyo nta wayitije ikibiriti ngo ibanze icane haboneke urumuri. Imana niyo yaremye umucyo, nta rege yagiye gutabaza ngo ihereho. Imana yacu ni umuremyi. Haleluya. Ujye uyegera uzi ngo negereye Imana ikomeye. Ubu ngiye gusenga umwami ukomeye, ngiye gusenga umwami ufite ibisubizo by'ibyo nkeneye, ngiye gusenga umwami wandemye uzi ibinkwiriye. Imana yacu ni umuremyi, si ikiremwa. Uturwanirira arakomeye, ntagira iherezo, ntagira itangiriro, ntaremwa, ntavugirwamo, iyo avuze biraba, ntawe umwitambika imbere. Imana yacu irakomeye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Reka Bible study yacu uyu munsi tuyirangiriza ahangaha. Mwakoze kubana natwe. Mana umugisha buri wese wakurikiye iri jambo. Iyi 50 yongere kutwibutsa ko uri Imana, Imana ikomeye, Imana irema, Imana ibeshaho. Kandi Imana, abantu batari bakuzi gutyo, abantu bumvaga hari ibyo washobora n'ibyo udashobora, hari ibyakunanira, wongere ubasure, bongere bamenye kuri Imana, umuremyi w'ijuru n'isi. Imana iriho, yahozeho, Imana izahoraho, Imana itazapfa, Imana ihora ifite imbaraga, umuremyi wa byose niyongera ashimwe kandi ahabwe icyubahiro. Mu izina rikomeye ry'umucunguzi wacu Yesu urakoze. Amen. Imana ibahe umugisha. Mwakoze kubana natwe. Naho ubutaha, Yesu abahe umugisha.